ikayumba ni nziza nanye ndayironde ndi bayitwa bayiyore sister vites meze neza baturutse neza ninda guhaya akazi boss kandi ari je basaba akazi kikiye boss boss yewe ndi vice boss vice boss uramuzi se nasa kurimbi eh kuvuga nabi se mwa kuvuga nabi se akurikiza ndabizi ewe we kamushyiramo umucanga ndajya ngushyiramo gake nta kuvunisha kandi mbona twakundana uri mu rukundo nagira ngo turugenye mbayeho genyine mbayeho genyine rwose nanjye ndababaye ni ukuri reka mushyiremo gake ngaho jyana ko